wa mwana kinira hasi ndagusabye mu gihugu hano kinira hasi kina filimi yawe uceze na Prophete Joel uya n'umwana yaje i Kigali hano akora hara mu rugo agira umugisha kina filimi ziwe abona amaviyuzi urumva nta n'impamvu yuko yava Imana mutabaye Saronga yemere Gafaranga atajya kwipfunya nta kintu ikora oya Sarongo yemere Imana ari umupfumu Gafaranga wagiye mu rusengero agasenga nta kintu Imana ikora ayaka mamoni yo ngurube Imana ihumugisha ubuyobozi bwacu nimba mboni yo sikoro nayo ni umugisha Imana ishimwe abandi babibuze imba ari gusamba agasambire ku mugore we anagweyo haze kungwaho Imana imundinde kabisa ndimo ndisengera ngo ngibigurwe niki amaze kugera hanga abonye ukuntu yambaye neza bari kumutaka ngo ya ngo dori cyangwe urungo dori pantaro ubakumva nyine yanezere bamukunze. Reka tubashimira abadukurikiye mwese yaba ku ISEZERANO TV cyangwa se kuri inyigisho TV bikem wasuhuza abantu ndabasuhuje mu kivandimwe muraho yemwe inyigisho muraho no ku ISEZERANO twizere ko mumeze neza mwambaye urugendo mumeze neza impamba buriya wasanga naje nanayitwaje mu iki kiganiro nta muntu ugisiga impamba ese kugira hano ntuzi ko ari urugendo rutoroshye tuba twakoze kandi rega n'iki kiganiro gishobora kubera impamba bagikurikiye kuba bamaze gusobanukirwa impamba y'urugendo icyo ari cyo cyane rwose ariko vode buri impamba y'urugendo kuri wowe ivuze iki iyo uri kuyireba ariko rero mbo impamba iyo ndi kuyireba icyo nkuramo inyigisho y'ubuzima mu magambo make kakwishe kurusha kandi cyangwa kakwigishije ntago kaba kamwe ni twinshi kuko buri episode yose ibifite inyigisho kandi usanga yihariye ku buzima bw'umuntu buri kantu uvuga uti uyu munsi aka kantu gashobora kungirira akamaro ntago rero navuga ngo kamwana kanaka ahubwo buri episode bifite icyo yungura ku buzima bwanjye kandi nsanga koko ari iby'ingenzi ahubwo reka nshishikariza abantu bose kujya kuri inyigisho TV kugira ngo babashe gukurikirana urwo ruhererekane filime mbarankuru irimo inyigisho irimo inyigisho zikomeye cyane turabasuje abakunzi b'impamba y'urugendo dusuhuje n'abakinnyi tuyikinana Kabebe ndetse na Happy baremewe reka twakire umuhanuzi w'Imana twakire umuhanuzi ahanurira amahanga nubwo mwene wabo yamaze kubavamo Joshua Imana imwakire n'umwana n'umugabo w'Imana isene ko bimera n'umugabo w'Imana kandi rakoze ntabwo agiye nk'umuntu ashuje urugendo byakoze sira bisabika bizi ariko Prophete ni nk'iki wibuka uzahora wibukira kuri uriya mugabo nuko yahagaze ku bumana yereka abantu kuri Imana ikora ntigeze avanga Imana ni nyantege nkeya Imana ishoboye kutarwara intambara hari imyuka yateye Imana yaguha ubugingo ntishobora kugaburira urumva ari ubugingo n'isosi n'ikigihenda Imana yaguha ubugingo yakema ibiryo niyo principe zanjye rero yahagaze ku Imana ikora ikiza abantu indwara kandi byarabaye uzahora mwibuka uvuze iby'ibiryo urancokoza uvuze iby'ibiryo ati Imana yaguha ubugingo ikakwema ibiryo hari ibiganiro maze iminsi ndeba rwose niba ari ugutwika niba ari ugusererezanya uvuze nyine ku icyo kintu cy'ibiryo hari abantu benshi bagukomantaho cyane ngo uyu mubyibuho ufite ngo si Imana iwutanga kambanze senge ibi bintu nibyo gusengerwa byo kuko urumva ko noneho bahinduye ibindi buri munsi ni changement nambaye nabi bavuga ko nambaye nabi narumagaye amafoto arahari nanga ndabereka hano bavuga ko ndwaye sida nta mubyibuho none ndabyibushye sinsenga nta Mana yabyibusha abantu urumva nyine ngiyangira byibusha ikiza indwara imyuka mibi nta munyamasengesho ubyibuha none se nyine yabiba gute tabaryo ngiye Imana ngiragabura yavuga ko udasenga se ngewe se yanjye nyine yanjye kuransenga asubiza iragabura iyabo yo sinzi n'igisubizo nyuma yo gusenga utahana ibiryo ntahana umugisha w'Imana bo bavayo bakomeza kunanuka urumva nyine bo ntago batabawe urumva basenga itumva ni bari bakikibagura reka baza se twinjiye mu kiganiro utaza kumujijisha Mana nzamane kubahwa nsengeye buri muntu wese kuri channel humugisha
ndagushima kuko wampaye abakunzi ubaha umugisha n'abagumya kuvuga ku cyo bashaka ubaha umugisha waguriye icano uyigirire neza uyuha umugisha wagure uzakora iki kiganiro ugihe ubwenge Mana gisoke gifasha abantu kibubaka njyambashe mu izina rya Yesu Kristo amen. Ariko ndiko tugeze kure no mugabo turi kumwe n'indu ku muntu mubonye bwa mbere tugiye kuganira Pastor Joel Prophète papa bitangaza niba tumenyereyeho kandi dukoreramo n'inkura mu bitangaza Imana idakora ntitabare ntikize ntirengere ntigabure ntibakire umuntu inzu ndayivuna iyo Imana yo ntago ari Imana oya suramo twa tunuvuze tugira muri dutanu Imana dakiza Imana itagabura itubakira umuntu inzu Imana idakura umuntu mu byaha Imana itaguha imodokari Imana itaguhereza amahoro iyo si Imana ndayivumye. Profeta mpita nibaza ikibazo nta muntu ushobora gukizwa adatunze ibyo bintu byose uvuze ngende ngo subiriremo niyo mpamvu bisobanura uri kumva mvuze Imana itagwa gakiza mbishizemo uri kumva gukiza Imana itagwa icyubahiro akababirwa buri munsi mu murenge wabuzaga kwishura ibishingwe bagusohora mu nzu z'abandi ngewe mpamvu mivuga iyi Imana ntange gufata umwanzuro urumva muvandimwe anakodeshereje umusiramu w'inshuti yanjye maze kumukodeshereza nza kubura ubwishyu ahambayo kera hashize nk'imyaka nk'itanu noneho aza koresha inama harimo ukubura mu muhanda harimo n'ufite akuma k'injugu ku muhanda nanjye pastor ndi hehe ndimo nza kubura ubwishyu nubwo aduhamagara nimugoroba nza nambaye ikoti ryacuye ryuzuye umucuyo arambwira ngo umenyere uhamagara abazimi banje ubukene iyo Mana wiri nuki inkweto ukankingurira inzu uyu munsi ndayireba tuyicara turicara wakuma kinjugu tinishura neza boss ukora mu muhanda tinishura neza boss atari kusuye mu escoro deja kongera kwa pasiteri sinasambanye sinibye sinigeze nkora icyaha ndambwa ati Imana yawe irutwa nakuma kinjugu kanyishura neza Imana yawe ntiyishura zamuka umusozi njya pure ya mountain ngira Imana ngo Mana ndagira ngo usobanure itandukanye ry'umuntu kubaha n'umuntu utakubaha niri yego nisobanure neza kugeza ubwo pasiteri ahagarara mu bantu bakamuciraho akavuga ko Imana yirutwa nakuma kinjugu irambwira ngo hoya umuntu nankorera somyo vese neza nge ndisobanukirwa ngewe mparanira umugabane wanjye rero musaba ku Mana nanjye ndi umwana w'Imana mfite umugabane ku bya data nsaba umugabane wanjye niho nyura mu nzira Imana ishimwe cyane rero iyo umaze kuba Profeta wisobanukiwe kambyite gutya n'abantu usengera ubashyira amavuta y'ubukire y'abantu bamaze gutera imbere bazamura impano yawe ntuzabona rero umuntu akwa ngo Imana ngo dukorera ngo ni inkene ntabwo ariyo ko hari umugabo bita Bishop Gafaranga yavuze ko Imana mwirwa muvuga itanga amafaranga yatari Imana ko we yaravuze ati niba iyo Mana ibaho abazimu banje mbigumanira abazimu ajurute nabagumana nyine kubesha abantu kumva Bishop Gafaranga yagize umugisha wo kugira abazimu be bamuha ubucuruzi ntabwo agize umugisha wo kwera Imana urukumva ngiye nawe itumwako nyine ko nyine abazimu be rabigumaniye nyine ni umugisha kwa shitanungu wabyumvishije we nukuvuga ngo kw'Imana dukorera ashaka yakoreye ntibikunde kwakoreye twebwe rero ntabwo ari Imana ikubita umuntu hasi si Imana imanura ni Imana ishyira hejuru ibwira abiseri mwabiseri nzabajyana i Kanani nzabambutsa inyanja itukura nzabajyana mu gihugu cy'amata n'iki n'ubuki murye mu ruhuki imihati kuyababwiye cy'amata n'ubuki kitabwiye cy'umuvumo bakagira bakarya amizabi bakishima bakanezerwa iki ni cya gihugu Imana iratubwiye turi hehe mu Egiputa ntabwo barya Egiputa barakubitwa Egiputa bakora uburetwa Egiputa barababara ariko Kanani yawe ugura imodoka Kanani yawe abana biga neza Kanani yawe ugira inzu yawe Kanani yawe nkunda umukomedi hano w'umukongomani bamwita Zashaja
n'umukongomani abigoma yaravuze ngo abaprofete babandi inkweto yaboreyeho ni baprofese neza berekane y'Imana baprofese neza berekane y'Imana nta mana nta gitangaza nta mana ese ufite ibimenyetso byerekana ko ibyo avuga kuko yavuze ati ahubwo bari abagabo barimo barakinisha Imana hoya bafite abazimubi Imana buri giye kurondora uvuga ikintu ugatira ati usebera imbere y'iki y'abantu uya n'umwana yaje Kigali hano akora hara mu rugo agira umugisha kina filimi ziwe abona amaviyuzi urumva nta n'impamvu yuko yava Imana mutabaye wabyumvishije amaze kwa amaviyuzi yiwe abona amaviyuzi araje bo acuruza inkweto ziwe akina comedy ziwe abona birakunze ntabwo azi ukuntu Imana ihera umuntu hasi ngimushire hejuru ubwo se wakabaye abizi kuko Imana niba uvuga ko yavuye bihakana nyine afite ukuntu yibonye buriya nyine ko afite ko abazimu bibabagumana ntabanduza abandi bantu ntabanduza intama dusengera mu izina rya Yesu intama zikeneye ubwiza bw'Imana dufite abacuzaga ubudagara bugura amafaranga icyo k'igihumbi twasengeye umunsi barangura za Dubai dufite abantu bari hasi uyu munsi ari mu nzego z'ubuyobozi Imana yagiye izamura n'ababyemba ati Imana yaranzamuye dufite abantu bagendaga n'amaguru mwese nawe murahari murabizi nta bintu bya grave banakoze ahubwo baciye bugufi imbere y'Imana Imana ibereka inzira banyuramo kujya bagere Kanani yabo abo barahari bageze Kanani nimba we yagize umugisha akabona rero birakunze ko yakinye kuriye cyangwa yakoze ibintu biriya ntabyiteka Imana idakora nge nabaye cyane n'isaha bagurikira bose mu gihugu hano Imana idakora mwese muzi ko Imana yakoraga yambukije bisehera inyanja yabahaye inkware zibararya yabahaye fukuriye amazi mu bibariba Imana irakora kuva kera rero urumva dufite umuntu uri kuza kwipfobya ubu ndahagurutse sasa rero ndahagurutse Saronga yemere Gafaranga atajya kwipfobya nta kintu ikora hoya Saronga yemere Imana ari umupfumu Gafaranga wagiye mu rusengero agasenga nta kintu Imana ikora ayaka Imana iyabona amafaranga Imana iyabona inzu ngo mureka abadayimoni banje mbaguma urumva ngiye nkunda guseka cyane ko nababaye urumva nukubwira abantu ngo nimwongera gusenga Imana ntacyo muzabona uri kumva n'umwuka wa Satani wo kwishushanya wo kwiyorobeka wateye mu wundi muntu kandi ikindi agasa nk'uva kwa pasiteri babyibushe sinzi ukuntu mbivugamo rero Imana tubanze mbere ko tuyakurikira ndashaka utwereke ko Bibiliya yerekana ivuga ko Imana itanga ibyo bintu erega nanjye bunkorera Satani hisha Banyarwandakazi inshuti z'Imana inshuti za Kristo abo tugereje uzajya mu bwami bwo mu ijuru ahasi iwacu ni mu ijuru tujye dukora ikintu tuzi ko tuzakibazwa imbere y'Imana Prophet yagiye Tibi Joshua yagiye Imana imwakire mu bayi n'abandi bazagenda ahasi iwacu ariko ntitukayobe niyo mpamvu buri munsi duhaguruka turwanya umuka w'ubuyobe turasoma imigani bumve neza ibice 22 Imana ishimwe cyane imigani ibice 22 umurongo wa 4 haravuga ngo uwicisha bugufi akubaho Uwiteka ingororano yo n'ubukire icyubahiro n'ubugingo ni bingahe bitatu uwicisha bugufi akubaho Uwiteka ingororano n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo aho ni Imana ibivuze none nge nshiye bugufi imbere y'Imana ndayibwiye ngo Mana ngirira neza ntagira buvane mu bukire irabushiramo icyubahiro igishiremo nimara gupfa impe n'ubugingo haleluya impe niki n'ubugingo tugarutse rero murabyibuka Yobu imitungo yamushizeho shitani yitwaye urumva ko shitani yitwara umugisha mu byumve neza amutwara ubutunzi amutwara abana amutwara ibintu byose ngo ariko ngo Imana yamuvaho ngo yongera kubuha ubutunzi iramukubira inshuro zingahe zirenze ibyo afite bye rero abashaka kuyobya abantu rero bakinire hehe bakinire hasi Imana ifite kuguha ubugingo ifite kuguha amafaranga ifite kuguha icyubahiro bitewe n'imyizerere yawe wagira miliyoni 100 nturya inyama kubw'imyizerere yawe nayo imaze kumenya ukuntu usenga
ukamenya ukuntu kururo umugisha wawe. Munyabuze ngo saa imefika, tenda miujiza, tenda baba, tenda miujiza. Isaha irageze, Imana akora iki? Ibitangaza. Imana izura abantu, yazuye Lazaro. Umuntu ahagaze hariya gusa nimba sinzi, ahubwo nkaba nubisha avugamo inzoga ni uzizi shakwe kota ariho biri kubaho, wabyumvishije. Numva avuga ngo Pastor Joel, kina peti, kinira hasi wa mwana, kinira hasi, ndagusabye mu gihugu hano, kinira hasi, kina filimi yawe uceze na Prophet Joel. Petit frère, kinira hehe hasi, amavuta yawutana. Ngiye mfite amavuta avuga ngo ntabwo Imana njye ari inkene. No, nge nimbona mbese umwohereje muri comedies, mbona zigumemo nawe zibizanga tu asatira abantu. Umuntu nankorera data zamuha cyubahiro, Gafaranga ntakorera Imana ntakizamuha. Niyo mpamvu amafaranga yabona. Reka tugaruke ku kindi kintu yavuze ko nta musirikare ubyibuha. Umusirikare ubyibuha atari kuri ya musirikare wa Yesu, naba ofisiye dufite abyibushye mu gihugu hano, ntaba general atari kuri ya musirikare wa Yesu ko ndeba gasubiremo ati birani. Ubu ntaba general dufite abageneral babyibushye, aba general habo dufite abyibushye hano no muri Afrika niba hari babyibushye. Bose ni icyaha, kujya ni icyaha. Cyo tegura urugamba neza wicaye mu rugo rukaba rwiza, ngiye mfite abasirikare babyibushye bafite babyibushye. Bose ni icyaha kubyibuha. Ahubwo icyaha nuko wabona icyo urya ukakirira ku mururumba. Kubyibuha si icyaha, kwanuka si icyaha. Buri muntu wese uko Imana yamuremye, ahubwo ntabwo yaha agaciro uko Imana irema, ko turi indabyo. Ukumva indabyo rero harimo izigufi, izirezire, abananutse, ahabyibushye. Imana bishimisha Imana. Ntabwo ngiye mvuze ko umuntu wese unanutse ariko ahora mu gihuru. Muri kumva bose mu gihuru ni Imana iba cyangwa bari mu bitangaza. Kwasa nkaho yagushinje ko umubyibuho ari ibindi bintu birimo, ahubwo biri inyuma ya Bibiliya. Bivuge bivuze. We yavuze ko ari ibigurube birimo, ko ngo na za skoro nazo ngo zijemo ngo umubyibuho ngo byanga bikunze ngo uraza. Urumva dufite leta nziza igabura. Nimba mbona iyo ngurube, Imana ihumugisha ubuyobozi bwacu. Nimba mbona iyo skoro nayo ni umugisha Imana ishimwe. Hari abandi babibuze, ariko nukusebya nyine. Nge simvuze ko habwe dufite imiyoborere myiza. Umushumba urya kananywa, abandi bahenganye ngo tubarapfuye barumye bari kwiyahura. Urumva nimba ari gusamba agesambire ku mugore we anagweyo haze kungwaho. Imana imundinde kabisa. Ndimo ndisengera ngo ngibigurwe niki Gafaranga aje kunsambira aho ndakubwiye. Ndamusaba niba ari gusamba agiye mu rugo rwasambire hehe mu rugo rwiwe anagwe ku mugore we. Hako umvuko yaje kunsambira hano ivude none. Umvizo mvugo nawe zo umuntu w'umugabo ufite umugore n'abana akumva avuze ko ira televiziyo ndayikurikira mu rugo, abana banje barakuze, akumva avuga amagambo nk'ari umuntu w'umugabo. Imana imubabari n'abantu bamwengura ko uvuze neza, nabo ntago babyumvisha nabo neza. Imana imubabari nk'ibigurube n'ibisikore. Izo mvugo ni nyandagazi. Umwana nyumvisha iyo jambo atabinziho. papa burya biri kurya ibigurube ku musozi ntukiduhahira n'ibisikore mu gasozi. Niyo mpamvu kubikwabuza inyama hano biri guzira mu bare. Nubango bagafaranga ibintu yakoze ntagabiza. Nkiyi fidasha ko ati papa kumbi twarakumenye. Gafaranga yavuze ko iguguje ibigurube n'iki n'ibisikore. Niyo mpamvu buri mwe mugura imvange hano ntugura inyama. Ariko pastor wenda reka tugaruke gatoya no kwenda kubyatumya komoza kuri iki kintu. Yavuze ko nta musirikare ubyibuha, ariko aza no kuvuga ati hari umuvandimwe numvisha avuga ko umuntu usenga, ubwo yavugaga Apotre Yongwe, ati ko umuntu usenga atagomba mbega ko usenga utabyibuha. Koko ibyo bintu nibyo ko ngo ubaye ufata amasengesho yihariye ko kugasenga Imana nta umubyibuho mbega nk'uwo ngo utemere muri make. Kira amasengesho gupfa. Urumva amasengesho asanzwe byo yuvuye musanyama gutegura icyayi
yaguteguriye ifiriti, yaguteguriye umuceri, ugashima izina ry'iki ry'Uwiteka. Amasengesho yo gupfa ntabyo ugira. Muri kumva nge nkora iminsi 3 nkayirangiza nkarya kareti. Muri kumva nkarya kaburusheti, nkarya ibyo mu rugo sibyo, nkabanza amasuza amashisho ndasozeje. Anyereka imisozi tugende kwese hano urabanya makuru. Pore ya Montoni ntiyantanga za Gicanga hari azagoma. Wabyumvishije ubutebwe mu Rwanda bwose buraha hamwe ntazi za Kanyarira mu rupfu Samatare hose mu mazi zabweyeye urumva umva nkubwire za Gishoma ntaho na hamwe ntazi kuburyo nazamukana nawe agize ngo ibingibi biri kuza sa amasezerano atasema atachoka bayizamuye ku mafoto azavuga sinzi ukuntu bigenza ndagwifoto yanjye irebe ishingirwa hano hasi nariho nayishyize abonye hajya hasi ajya kuri profile irajya ndayipostinze hanze ariko kunangana garebe ari nageraga mu bantu bakavuza iki bakavuza induru ngo buri mu bisubizo byawe umuntu Imana yamwibwire ko izamutera inyama iyo foto bayirebe ifoto nemeza amagufa sinari n'umuntu deja ariko Imana ishyizeho inyama kibaye ikibazo kuri Gafaranga. Ariko umuntu Imana izamura bakabyitirira amadayimoni, bakabyitirira ingurube, bakabyitirira sikoro, Imana ikubabarire nawe ntuzi ibyo uvuga. Kamusobera ijambo rigufi twagiye iraha ngaha mu migani cyo rivuga 26 umurongo wa 4 aravuga ngo ntusubize umupfapfa ibihwanye n'ubupfapfa bwe kugira ngo adasa nawe. Subiza umupfapfa ibihwanye ubupfapfa bwiwe rero Imana mubabarire ngira icyo nshobozi nyatukana ngewe ariko nimba shaka kugira ngo asambe imagiye kurangira shaka barangiriraho bagiye kurangira ashaka kuza kundangiriraho no shurabona ninge mu pastor byishe mu gihugu hano itwaza arabyibushye muri kumva mbo barugamba barabyibushye muri kumva mbo basanga bibyi barabyibushye mbo nani bangirikani barabyibushye ninjye abonye gusambira hose nabamufiti barabyibushye pastor barabyibushye n'abashehe barabyibushye n'abapadiri barabyibushye ni iki hasi ubwo turamenya sambira kurinde ninjye nyine shakura aho hiti shaka ngora aho hiti nowe butumwa noneho waha Gafaranga ngiye mugene butumwa kuko Imana senga siyo nsenga ngiye yanjye Imana yangira akora mbivuze mwinyina la Yesu Kristo ngiye Imana nkorera ikiza umuntu kanseri ikiza umuntu sida ikiza umuntu imivumo ikiza umuntu imyaku ikiza umuntu igisuzuguriro ivana hasi gashyira hejuru Imana nkorera irakiranuka Imana nkorera irera nabo sengera niyo mahame ngenderaho evoda byumvishe none nareke rero kwinjira mu Mana nge nkorera habwo yinjire mu iyo akorera abademoni abihumanire naho ku mukristo waba wumvisha ibyo yavuze akabyizera kuri ibyo byose ko nta Mana itanga ibyo bintu byose niyo mpamvu nawe muhari mukarezuna namwe muzi neza y'Imana muyizi ntiyabagize abasazi ntiyabagize ibiki yagiye bahereza ubuzima ntiyabagize ingegezi yarabarinze kandi mufite ibyiringiro kizakora n'ibindi mu byukuri kizakora n'ibindi rero kuvuga ngo Imana nta kindi ikora ntabwo itanga inzu ntitanga imodokari ntitanga amafaranga none se ubwo ko ari umuyobozi w'isi n'ijuru wayobora abantu bishwe n'inzara barara hanze umuyobozi n'umuntu umuyobozi w'isi ku isi yose ntanze amabati abantu baryamye urukumva ntanze ahantu abantu bazubaka ntanze inka babona amata ntanze umuriro babona urumuri ntanze mituwere bivuze mwabyumvishije uwo akaba ari umuyobozi w'isi uzapfa akagenda none Imana iyoboye isi n'ijuru irayobora abantu birirwa mu nkwasazi hano ahangaha iyo ngoma ntizamvaka ariko pastor buriya ikiganiro cya Gafaranga nabonye gifite hafi isaha n'igice wenda ikibazo kibanziriza cyanyuma ngo turi kugenda tunasoza
kwaba yatumiwe mu kiganiro cya gospel cyitwa ikiyobokamana wenda ndaza no kubigeneraliza ko buriya biterwa n'iki kugira ngo umuntu bamamagare kuvuga ubutumwa bwiza cyangwa kuvuga Imana akamara isaha kuri kamera avuga umuntu mugenzi buriya ariko urabona uramuvandimwe yavuze umukozi w'Imana bamamagaye mu kiganiro cyitwa cya gospel akamara isaha avuga umuntu mugenzi kuruta kuvuga Imana kandi ni umukristo batumiye umuntu wasizwe ni umukozi w'Imana rero urabona nta rukuntu nge sinya namba deshire mwese mu byumve nge sinambara deshire ntabwo nge ndi umupastor wambaye deshire sindi umukozi wambara nani imyambaro nk'iri yanjyewe urukumva abashaka kwakira ibya Gafaranga bakire bishime bishimisha ashimisha abantu burase deshire hari isano ifitanye n'ubutumwa bwiza amahame ya giprofete no kwisi hose ntago deshire izacu zifite abazambara n'uburenganzira bwabo rero burya imyemerere y'abantu n'ukundo profeta urwa pastor waje ufite Dresde yabaho muri Amerika nabyemera yabaho kuko n'abatinganye barahari muri Amerika basenga ariko ntabwo kwebwe mu myemere yacu twemere kuza umuntu yambaye deshire ibishene temeze nk'ibyinane nk'inguza nk'iminyururu ngo ndi hiti nshaka kugira ngo nureka abantu ahubwo nakore hiti mu byo akora biriya nukutisobanukirwa umenye umurimo wawe wabyumvishije utaramenya umurimo wawe uvanga iki ibintu unuvango dufite abasesenguza umupastor uzahaga kabati pastor ejo yaravangiwe aho nzabati mumbabarira urukumva umupastor wasizwe wimitswe wahamagawe n'Imana uzavati Imana dukorera nta kitanga nta na kimwe pastor wavangiwe aho nzabyemera ariko umupastor utarabivuga sinzi ntacyo nazira Gafaranga nta nama yaguha ku by'uru rugendo nese umukiranutsi yavugana n'umupagani gute nyine ngenge narejejwe Yesu yaramfiye arambambirwa arambuhura ankiza ibyaha ankiza imivumo ntabwo nzi kuntu umwana yabwira se ngo ntabwo ukiri papa kandi azi kuri se urukumva wowe uzi we yaje amenya kuri se none hangiye kubihindura amaze gukura no Gafaranga ameze rero amaze kugera hanga abonye ukuntu yambaye neza bari kumutaka ngo ya ngo dori cyangwe ngo dori pantaro ubakumva nyine yanezere bamukunze yakunzwe ahari hari abandi nareka ko Imana avuga ubutumwa bwiza urumva nimba agize udufanga agize umugisha akabona akamodokari akumva yambaye shinete yiwe akumva aryoshye akumva ko yaga kwikamera agashyira amaguru hejuru agashimagura inkweto uri kumva ngo pastor biyimi ko twarababaye ntaho duhembeshe itonde ko muri bije y'igihugu twumvamo muki ko dukorera Imana hari n'igihe umuntu afunga umukandara mu nda igo tuwataribonye mujya muvuga iyo tu akihangana twaraye mu myobo twabuze ibiryo mu mashamba badusohoye mu mazu hari umuntu wavuze ngo nabuze n'ukunye nandikira Imana ngo nyisezere irambwira ngo nusezera n'ubuzima bwawe nabusezeye ndagunye ndakubitika ndihangana nagusezera Imana hari abahamagaye kubera inyuma hari ikibando kikubwira ngo mvaho aha mwana w'amakubizi wakwishijekeye igikombe nanywereyeho nkiguha n'icyagusharira urifuza kuba umukozi w'Imana ngwino nguhe igikombe wanywereyeho banze wumva ukuntu kimeze nukinyweraho uzi wabawe mubwisha ukuri hano babaze 9 ndi hano muri uyu mujyi ujya wumva nani umukozi w'Imana profete yongo avuga ati haha wagashijetse ababizi nk'aba ngaba Bosco ubona bivuga ubutumwa ngaha bara Pastor Bosco bari abarababaye uzi ko ndi ukora kukwezi ntabyo guhembeshereza kandi uri umukozi nk'abandi wigisha abantu urugikundiro kubahana guca bugufi urukundo nk'ibyo abandi bose bavuga abayobozi naho ngi kwezi kwagera ntaba nabonye n'icyo kurya nkanayura watse nimba ntabawe nk'ibyibuhira cejeka Imana yangiriye neza okay ngira ngo dushatse twasoza ikiganiro bayisoreza ubutumwa bwatambutse ubutumwa nuko rero birinde cyane iri jambo ko risozereze muri some n'utaryumvishije yongera ryumve cyane kuko ntabwo imasha ari insenzi aba imigani 22 umurongo wa 4
abantu wicisha bugufi akubaho Uwiteka ingorane n'ubukire n'icyubahiro n'ubugingo. Nimwakira ubugingo mu izina rya Yesu, nimwakira icyubahiro mu izina rya Yesu, nimwakira ubukire mu izina rya Yesu. Nimucyo bugufi imbere y'Imana. Mana yacu, Mana ifite imbaraga, ahubwo kwavugana n'uburenganzira bwabwiwe, tugasobanuza tugasomya bikenewe. Ndambwira abantu ngaye tuza hano, ntago njye nava mu rugo ngeze n'amatike mbashaka ko nagira intama zaza mu rusengero rwanjye. Mujye mubishyira muri principe, umuntu nta nimero ashizeho wagira ngo waje gukora comedy. Mbangira ngo nsobanurira abantu uwemera tujyane mbabatize evode mubyumva evode. Ntago mambwira isi yose nzima sinzabura abanyemera baze mu rusengero rwanjye babatize. Ngirute babatize bacyumwami Yesu n'umukiza. Sima mvuga ubusare mu by'ukuri rero cyangwa bashaka kubagira inama mu byo tabasobanukiwe nabigisha mu byo kuri. Rero nimero ni plus 50 8 karindwi 88 39 32 42 0 karindwi 88 39 32 42. Mana y'amahoro, Mana y'icyubahiro, umuntu nagukorera akishisha bugufi uzamushyira hejuru, nakire gushyirwa hejuru, nakire imbaraga, nakire agaciro mu izina rya Yesu, nakire ku mutunzi, nakire ku munyembabazi, nakire ku munyabugingo mu izina rya Yesu Kristo. N'umuntu wizera ibi mu izina rya Yesu ahabwa umugisha, wizera ibi ari ku isi yose ayagurirwa imbago mu izina rya Yesu. Urwaye akire, ushonje arye, uwambaye ubusa, uhangayitse, wabuze uko abigenza, umushakira inzira, waciye inzira mu nyanja, abise barambuka, bakubise igitare kivamwe amazi abantu baranywa, kubita igitare ku bantu b'Imana, kubita igitare ku bantu b'Imana babona amazi banywe bashima izina ryawe. Byose njyambaje mu izina cya Katonda mu izina la Yesu Kristo. Amen. Amen.